ufite ikibazo cyawe cya kabiri Serubuga ikintu cyo kuba umututsi yari yarakigize inyuro cyangwa imbunda yo kugira ngo yumvishe umuntu wese yanga uwo muntu gasore nawe yabaye chef du personnel nta hantu yashobora kwerekana ko uwo gasore yari umututsi kandi we yari umuntu ari byo byanditse mu mafishi ubwo se yarayibonye gute ku itariki ya mbere z'ukwa 10 kugira ngo avuge yuko gasore yagiye mu ntuze mu batutsi bene ibyo bishaka kuvuga yuko binyibukije rimwe twari turi kuri mese sinkibuka ariko ni imbere ya 90 gato yaje kuri mese asanga ba officier wo nyibuka ni ntuza ni colonel Gatsinzi w'umugabo banyenduka navuga nta nubwo bitangaje kuba kiri muri kiriya gihugu icyo gihe yaraje kuri mese aravuga ngo inyenzi ngo nizitere igihugu ngo tuzayihitisha mu Bugesera ngo zigitama ngo hanyuma ngo zizabatsembatsembe ngo bene wabo ngo hanyuma tuzatera itabi Serubuga abura ku itariki ya mbere yari mu gucura ukuntu bagomba kwica abantu nk'uko babikoze muri 2023 navuze iyo kinabico yo kuwa gatatu byo kuwa kane bongeye kubikora kuwa kane ushyira kuwa gatanu Serubuga abwira abasirikare bose ko bagomba kuva ku rugamba bakaza kudefanda umujyi kiniro kiri nshaka kubabwira ni ubuhamya gukurikira ubwo babwiye munyagatanga bati wowe nite yawe ati ujye ikami ati niho tuzaguha amategeko uwo munyagatanga akaba yariganye neretse icyo gihenderetse yari komanda di kankami ubwo nibwo neretse yaje kumuhamagara aramubwira ati kuko inyenzi ziraza kwataka nijoro atese uzi igihe umwanzi araza guterera Radio Ishakwe ivugira Washington DC uyu munsi turi ku itariki 18 werurwe umwaka w'2021 dukomeje rero ibiganiro byacu kuri Radio Ishakwe ijwi ry'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement Generali Habyarimana ingabo zawe turagushyigikiye Generali Habyarimana ingabo zawe turagushyigikiye mukomere turi kumwe mukomere turi kumwe banyarwanda banyarwandakazi nimugire ubwoba ngabo turahari banyarwanda banyarwandakazi nimugire ubwoba ngabo turahari tukaba tugiye kubagezaho ikiganiro gutsindwa kw'inzirabwoba XFAR bikomeje kutavugwaho rumwe igice cya 8 dukomeje twumva ubuhamya bwa Major Bam François Abakunzi XFAR bukaba ari igice cya 3 cy'ubwo buhamya muri kumwe nange Joseph Ngarambe hamwe na Sixbert Musangamfura birumvikana hamwe n'umutumirwa wacu w'Imena Major Bam François Abakunzi Sixbert Musangamfura rero ndumva kuri no tariki wasuhuza inshuti zakomeje kumva bino biganiro noneho warangiza Major Bam Sabakunzi agasuhuza nawe abari batwumva bakomeje kutwumva
Komera komera Yosefu komera aho 6B ndaho ndakomeye nagira ngo rero nsuhuze n'umutumire dufite muri iki kiganiro Francois Sabakunzi nagira ngo nasuhuze nabumva radio Ishakwe ijwi ry'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement nsuhuze nabumva ikinyarwanda bose cyangwa n'abandi bose bazakurikira bino biganiro turiho dukora nagira ngo 6Berry ndange mbasuhuze muraho murakomeye nduzi natwe turaha ni Bruxelles nkabashimiye kuba mwantumiye muri iki kiganiro gikurikira ibyo twagiraga mu minsi ishize mukomere Joseph Ngarambe muraho Major Bamusabakunzi nagira ngo mu izina ry'inshuti za Radishako ziroze twumva no mu izina ry'abandi banyarwanda bishimiye bino biganiro watanze ubuhamya bukomeye ngusuhuze nyine mu izina ryawo bose nongere ngusuhuze ikiganiro cy'uno munsi nkuko twabivuze mu kanya tugiye gukomeza igice cya munani tuguha umwanya wo kuvuga ibintu bimwe na bimwe utabashe kuvuga mu bice bishize mu kiganiro cya gatandatu n'icya karindwi hari ibyo wifuza kuba watangiriraho muri kino kiganiro usobanura ibyo natangiriraho wenda ntaba ubushize nibuka ntaba narababwiye neza kandi byari ngombwa kugira ngo mubimenye ni byerekeye ibyo Premier Sergent Major Mbaraga nari nahaye ikamyo igomba kujyana munition na ntuza na vivre mu Mutara kuri Fro azishyiriye Lieutenant Colonel Munyarugarama aho ngaho ndumva mbabwira ko yarazanye za kode z'amaradiyo zagomba gukoreshwa nanjye na Major Musonera na Major Rwarakabije ndumva ntarigeze mbabwira ko akigera ikayonza naramubajije ntese kompanyi Mutara aho vuye igabiro nta kibazo mufite yarambwiye ati nta kibazo dufite hanyuma se amasasu n'ibiryo nakohereje ko wari wahise ugenda kandi nari nakubwiye ko ugomba guhagararirwa magana wayagejeje kuri Munyarugarama ati nayo mugejejeho atari ku ngubu ati ngariye za kode mugomba gukoresha kubera ko ntari yezo bari yabo mu Mutara bafitanye n'izi za unite zanyu ziri hano ako ngako ni ka precision kuko numva ibyo nari navuze ntavugaga ako kantu ko Mbaraga mu makamyo yituma bivuga no kubavuga ko amakamyo bampaye ntigeze nyageza kuntuza ku basirikare bagomba ko baravitaye birimo imwe bandegaga kandi byari ibintu bikomeye ikindi navuga ni ibintu ahantu navuze ko tugiye gufungwa ku itariki ya gatatu z'ukwa cumi y'ukwakira 90 twasanze ahantu twafungiwe hari abandi banyururu bo muri za Ruhengeri na Gisenyi b'Abatutsi harimo n'abagogwe baragiraga inka za Bahabyarimana na Baserubuga n'abandi ntavuze basekarije n'abandi abantu mbese b'abasirikare n'abategetsi bamwe bo muri Presidence n'abo muri Noru bari barabahaye Banki Murinyari amafaranga kugira ngo bashyire bateme ishyamba icyo ni icya mbere ngo bashyiremo inka za mu mata yavagamo bari barashyize leteri harya kuntuza ku hirya bigogwe hagana mu Bugoyi imutura aho rero icyo nibagiye kuvuga nuko Banki Mondiale yatanze amafaranga u Rwanda kugira ngo bahe abantu ba kijyambere b'abatunzi zifatwa n'abo bategetsi ariko ayo mafaranga guverinoma y'u Rwanda Leta ya Habyarimana yaje kuvuga yuko amafaranga babonye batagomba kwishyura ahubwo azishyurwa kuri budget nationale ibyo nabimenye muri 82 mvuye kwiga hano muri Belgique
aho twasorwaga muri ntuza muri Conseil National de Développement bari kuvuga uko tutagomba kumva ibyo bintu abadepute bari barimo nagira ngo yenda ngira akantu mubaza yego ishijima nkuko nawe warumaze kumubaza ubushize Major Bam François Abakunzi yari yavuze kuri bamwe mu basirikari b'abanyagisenyi na Ruhengeri bitwaraga neza ntibagaragaze ibintu by'ivangura n'itotezwa ni byiza ko abantu nkabo baba baragize ukuntu bitwara neza mu mirimo yabo umuntu abashima koko nagira ngo abe yatubwira n'abandi yaba yibuka mu bakoranye cyangwa bagiye bahurira mu mirimo nabo bitwaraga neza kugira ngo niyatana avuga bose ari ku muntu akagira nk'abamenye mu bari bakuru mu gisirikare kugira ngo umuntu nanahura nabo ajye amenya ko ari abantu bitwaye neza muri kiriya gihe cyari kigoye Major Bam François Abakunzi urakoze Six Berry koko mumbajije ubushize ndumva hari abantu ngomba kuba ntarababwiye kandi ari abagabo bari mu gisirikare bo muri Noru bimena babanyakuri nagombye kubabwira mu bantu rero nababwira bari abagabo nkaba natangira kuvuga yuko uko Nduga na Kiga byari biri mu gisivile ntabwo ariko byari mu gisirikare gihe Habyarimana na Serubuga Noru yari Ruhengeri na Gisenyi no kuvuga na ini parti ya byumba za komine cyungo kivuye na ziriya zegeranye na ntuza na Ruhengeri hafi ntuza za Nkumba abandi bose ama prefecture asigaye za Kigali n'izindi zose iyo yari Nduga mwigeze kumva mu kiganiro cya Voice America ukuntu Major Colonel Simba ubu ngubu icyo gihe yari Major muri 70 na gatatu bafata ubutegetsi yaravuze ati nanjye kera nari nzi ko ari umukiga ariko banyitaga umunyenduka nguko ukuntu bari abasirikare bakiribo bataranafata ubutegetsi muri 73 bari barahimbye icyo kintu cyo kumva yuko abantu batari muri Ruhengeri Gisenyi na ini parti ya byumba ari abanyenduka abandi bose ari abakiga ubwo rero nimvuga aba ofisiye b'abagabo tukubwa yuko munduga hatari abagabo ariko abo mvuga nawo muri muri ako gace ka Noru kuko hari abantu bakeka yuko muri arume hatari abantu muri Noru b'abagabo abo rero natangirira kuri ntuza kuri General Rusatira rero ni dasi na kiriya gisirikare akantu dufite iyo ataza kuba ari chef de cabinet muri ministeri de la defense ntabwo kiriya gisirikare cyashoboraga kurwana n'umwanzi na gato kuko yari afite position yatumaga agenda komera amafuti yicecekeye kandi mu bwenge Serubuga yagendaga akora ashaka aho kuvanamwo abasirikare bo muri city undi w'umugabo ni uwitwa Gahimano Fabian uriya muntu nk'uko Serubuga bivuga mu kitabo cye ubundi niwe muntu wagombye kuba yari ofisiye wa mbere w'igihugu kuko yagiye kwiga mu Bubiligi icyo gihe force ntuza la ibyerekeye ntuza abategekaga b'abasirikare mu Rwanda ari force publique yabaga iridirijwe par le Congo ariko uyu mugabo baje kumushyira hagati ya promotion ya mbere n'iya kabiri ahubwo bamugira nkaho ari we chef de promotion ya kabiri ariko yari umugabo ukurikiza amategeko umuntu w'umunyakuri utarerenganyaga abantu washakaga icyiza cyabera leta kandi cyabera n'abanyarwanda bose yari umuntu wubaha biteye ubwoba undi muntu ntavuze ni umuntu witwa Buregeya Bonaventure nawe ari mu bantu bari inshuti za Serubuga ariko yari umuntu wo mu kazu ucisha mukuri nawe rimwe na rimwe utarya iminwa akaba yari mu bantu rwose b'inyangamugayo ubwo rero ndakeka ko na Hakizimana Posiyani wari umujandarume nawe namuvuze ndumva
abandi nari navuze barwe ndeli defonsi na wabari yangarufonsi na wama yuya harimu kibibuka murakoze ya yeah, murakoze cyane yego nagira ngo nyine mu byo dusobanuriye mu biganiro byahise watubwiye ukuntu byagenze ndizera ko ntihuze cyane waraburanye ubushinjwe ibintu binyuranye mu byukuri iyo umuntu yumvise ibyakubayeho n'ukuntu byagenze biragaragara ko hari umugambi wo kuguhitana uwo mugambi ukaba warapfubye utaragenze uko bifuzaga noneho uwo mugambi umaze gupfuba babona nta yindi nzira isigaye uretse yo kugushyira mu nkiko bakuregaga iki washinjwaga nabandi bagushinjaga ibiki ye urakoze Sixberry ndumva yego kuvuga hari mu magambo make ibyangombwa kuko byadufata iminsi kugira ngo mvuge ibyambayeho muri iyo kinamico yo kumfata nkuko nabibabwiye ubushize ngeze muri presidence ku itariki ya gatatu z'ukwa cumi uwitwa Nzitonde Emmanuel yarambwiye ati Sabakunzi mu dufata ntabwo urimo ufunzwe na Simbikangwa na Serubuga yarabimbwiye mubaza icyo igituma bamfunga ntabwo yigeze ansubiza ahubwo hari umuntu navuga wo mu muryango ntashaka kuvuga izina ahangaha wigeze kubaza Nduwa Yezu icyo gihe intambara itera ni wari shefu wa Service Centrale de l'Enseignement yarabimbwiye ati Serubuga na Simbikangwa ahubwo bagombaga kumwica ataragira n'i Rwamagana bagombaga kumwica umunsi wa 2 Oktobre ubwo rero ibyo tariki ya kabiri niho bagombaga kukwica niho bagombaga kunyica yego ibyo rero ntibyabaye nkumvise ko nageze nkapfungwa ku itariki ya gatatu z'ukwa cumi ubwa mbere naba naramenye ko ikintu ishobora kuzira ubwo nakibwiwe n'abasirikare bame nakibwiwe n'abasenyeri umusenyeri representant di Vatican witwaga Morandini wari uhise muri prison ari kumwe n'abasenyeri bose bakiriza Gatolika ari kumwe n'abapastoro bari muri ya camuhigo wategekaga ntuze grise hari presbyterienne cyangwa yishyira ariko sinkibuka za ntuza za subdivision zabo yari uri kumwe n'abasebu n'unguri tuno kuvuga bo nkibuka uwo niwe waje kumbwira kandi ubwo muribuka ko nababwiye ko nabajijwe na Colonel Nsengiyumva yazanye na Munyakazi ku itariki ya 12 hari ku wa 5 z'ukwa 10 aho kumbwira ibya Ndega arambwira ngo nimvuge ngo none ukuntu byagenze ngo kuva natangira kubona misiyo yo kujya ku ntambara kugeza igihe mfunzwe ubwo rero abo basenyeri baza kutureba ndumva byari muri mu kwezi kwa 10 Musenyeri Morandini yahise imbere y'akacu kanjye ubwo noneho bari bagafunguye urabyumva kuko bagomba guhita ngaho bajya muri special inyuma nuko noneho Musenyeri barambwiye ati niko ati niwe Sabakunzi aturwanisha abasirikare ku ntambara ati wiri kuvugana n'umugore wawe kuri ntuza kuri radio wari mu Kiyovu wo uri kuri tele ndamureba ariko yabivugaga nyine ubone abyishimiye cyane mureba mu maso ndamubwira nti Musenyeri ntabwo ari ngewe ngo ntabwo ari wese Sabakunzi ntabwo uwo ngose Sabakunzi ibyo ngibyegeza abikora ahita agenda nibuka ko umuntu witwa Shamigo we yandebaga ashaka nko kunkubita cyangwa kunshira mu maso kandi twari twarabanye ari umuntu ye militaire nta nubwo yegeze ambwira ngo bonjour yari yafashe ntuza amaboko yashyira mu ntuza mu mifuka andeba nabi gusa ubwo noneho abandi bamaze kugenda bari kureba mu tundu dukasho kubera ko nababwiye ko twari dufunganywe na Munyambaraga Narcisse
na mutambuka major mutambuka Gaspari mukuru arinda Charide na Rugema Donatien ubwo none nsigarana na ntuza na sebo nunguri sebo nunguri nibwo yambwiraga ngo mwana wa ngo rero ngo urabona ko bihe ngo turimo ngo bikomeye ngo igihugu cyatewe n'inyenzi ngo rwose ngo mureke ngo habyara imana hashinyenzi ngo namara kuzihashya ngo azagaruka ngo ngo yumve ibibazo byanyu ngo aribo ko bikemura kandamugwirize musenye ibyo ni ibyo uvuga n'umuntu ashobora gupfira mu kasho nkaka ngaka ziri ubusa atazi cyazize ukambwira ngo nintekereze igihe intambara izarangirira ngo ngo niko nkubwiye ngo ugiye nkugirira inama ubwo aragenda ubona agira ngo nkubwire ko bwari ubwa mbere ubwo sinkimbuga amatariki ariko hari mu kwa cumi sabakunzi byibura numva ibintu bivugwaho n'umuntu uvuye navuga mu gihugu kubera ko uyu muntu uzi muri prize umeze nk'uri mu mwobo uvuga ibyanjye ubwo rero nkuko pardon nkuko nayibabwiye nagumye aho ngaho muri ntuza muri kasho nkamaramwo iminsi 45 nagasohotsemwo ku itariki ya 13 z'ukwa 12 muri 90 bigenze ntarutse rero nuko ubwo na ubwo ndatarutse noneho nigeze kubabwira ko yewe naje gusigara mu kasho ariko bamutambuka ubwo twari turi kumwe n'abamunyambaraga na mukuru arinda bari bagiye inisomane na vent baba transfer Kigali kugira ngo bazajye muri cour de sûreté de l'état je noneho sukiranyaza kumbwira yuko ntegereje gufungurwa kubera ko nta cyabigeze bambonaho ubwo rero ubwo narategereje nkuko nabibabwiye bigiraho prison bayi baza kuyifungura ku itariki ya 23 z'ukwambura 1991 ifungurwa n'inkotanyi bamaze gufungurwa nibwo nagiye gufungirwa i Kigali ufungiwe i Kigali ubwo muri prison y'i Kigali birumvikana mpise ahantu Gatonde bamfatiye kuko navuye i Gatonde ndi kongo yiba banshumitse Kandoyi serubuga naneretse bohereje umusuye tuna n'umusuzi ofisiye n'abasirikare bandi hari batatu cyangwa ari bane babwira ko bagomba kugenda bancoca kugera i Kigali ariko bakangezeho ntarapfa ibintu rero bandegaga naje kubimenya nyuma ari uko nsomye dosiye yanjye ngiye muri conseil de guerre ni ryari ni mu kwezi kwa munani niba mu kwezi kwa munani ni muri 1991 niho nahise imbere ya conseil de guerre ndi gutegura rero dosiye naje kubona iki naje kubona ko umuntu watangiye kwandika kuri dosiye yanjye ari umuntu witwaga Kapitaine Haguma Andreya wategekaga groupement ya Kibungo yari Rwamagana uyo yakoze procès verbal de renseignement ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 10 90 niba nyibuka ayikoze yahereje muri état major ya gendarmerie amaze kuyohereza ubundi mu mategeko yo gukora za dossier penali dossier z'ubushinjacyaha ni ukuvuga ko igihe nari narafatiwe muri gendarmerie nibyo koko gendarmerie bagombaga gukurikirana ikibazo cyanjye ikanamfunga imaze kumbaza nagira ngo mbabwire ko ku itariki ya 3 z'ukwa 10 90 nahagaritswe nta muntu umbajije binanyuranyije n'amategeko ya gisirikare kuko uretse ko nari na officier superieur n'undi mu officier n'undi musirikare nta muntu mu ba officier washoboraga gufungwa cyangwa guhagarika ku kazi ke atabanjwe kubazwa n'abandi basirikare bari muri komisiyo d'enquête bagizwe n'abantu batatu bakamubaza bamubwira bati turakuroporosha ibi turavuga ibi ngibi
wowe urabivuga hwiki nuko ko gufungwa kwanje ku itariki ya gatatu ko mu kwakira 90 kwabaye nka byabindi bahabyara Imana na baserubuga bakoreye abantu bigitaramo kuko abo bantu no batangiye gufatwa mu ijoro ryo kuwa kane ahubwo nakudita batarayanuza muzumve ubutumwa bw'umugore Asteria niyo yita umugore wa niyo yita icyo gihe niyo yita yaramaze kuba dezinye muri ntuza muri nko mu kwezi kwa gatandatu gushira kuba ntuza chef de sécurité wa ntuza o president Kayibanda yavuye iwe bamuhamagaye bamubeshye mu masaha 7 baramubwira ngo naze muri leta majoro kwitaba uwo muntu yaragiye bamwica ntigeze aburana aha rero mu byukuri iyo mbabwiye mu mbabarire dosi kumfunga le 3 z'ukwa 10 kwari ukunyica nkaruka turi cyangwa rusenge kandi koko ibyo ngibyo biragaragara kubera ko mwibuke ko mfatwa ni serubuga nkuko nayivuze wamfatishije yacaga kumpfa icyo gihe habyara Imana avuye muri misiyo yaje yageze hari I Kigali ndumva ari ku itariki ya gatatu nijoro niba ntibeshya cyangwa ya kane avuye muri Amerika yari yaragiyeyo mu mpera z'ukwezi kwa 9 agiye ngo kuzajya gukora urugendo muri Amerika no muri Canada ariko ngarutse habyara Imana yakoze igikorwa kitemewe n'amategeko kuko yarafashe urupapuro arashishimura aravuga ati nasizeho état de siège yo kuvuga ku Rwanda ruri mu makuba nta muntu ugomba gutarabuka nta muntu ugomba kugira gute ariko état de siège ni ibintu za guverinoma zijya zikora kubera umutekano utameze neza mu baturage bagavuga bati ibintu byose birahagaze ko bakunze kubikora mu ntuza mu mateka kubera ko icyo gihe inzego za gisirikare nizo zikora akazi k'ubushinjacyaha ku gihugu bo rero Habyarimana yasinye icyo gipapuro le 1er octobre avuga yuko ari I Kigali ko acréer d'état de siège collège de juridiction militaire mu byerekeye ubushinjacyaha ari bwo buzajya zikora iza basivile zitazajya zikora ubwo ikintu naje kumenya ni hagataho bashatse kuexecuta kubera ko wari uyikuriye n'intuza ni Lieto ndakururirenze ngiyumva na tor abajije bari majoru kabiri icyo gihe Gracia yarakiri majoru na majoru bawufite twiganye abari bari abasipure abajije hari setako Ephraim mu majoru na komanda Kremera wari umujandarume waje kugwa mu mirwano ya kuri 23 z'ukwa mbere 1991 umuntu rero w'umugabo navugaga abantu bo muri sido bagabo nabo umuntu witwa kabiri igibara imubwiye abakubita hasi arababwira ati nshwi ntabwo ngiye mbyemera ati mugiye gukora état de siège yo kujija abantu ibintu muvuga yuko ari atente ya sécurité de l'état bahungabanyije umutekano w'igihugu kuki kandi hari kuri de sécurité de l'état yemewe n'amategeko ikora ibyo bintu ubwo navuga yuko amaze kubyanga hagomba kuba harajemo n'ibindi kubera ko Habyarimana ashobora kuba hari za pression extérieure zabaye z'ibihugu ari ababirigi ari abaki ubwo rero nawe muzi yuko kubera ibintu yari yarakoze byo kwica abantu b'abanyagitarama naho ngo dushobora kuba twarakiye naho ubundi twagombaga gupfa kuko murabona ari ya kinamico rya gatatu wa kane ribererwa 100 barikoze bica abasirikare banjye twari twarajyanye muri misiyo ahubwo uyu munsi nari navuze yuko ni mubimbaza rwose ndabaha amazina yabo ngabo kuko birababaje yewe nagize Imana njya mu bantu byibura bafunzwe ariko hari abasirikare banjye bishe bamwe bakumvuwa ya gakamyo militeri twajyanye ndababwira abo babishe mu ikinamico ryo kuwa gatatu rishyira kuwa kane muri uwo gutobora 90 babita bavugaga ko bari kumwe nanjye ko ndi kwataka ikigo aba barabishe abo bahabahambye simbizi sinzi niba abo n'ababyeyi babo bazi ukuntu bapfuye icyo ni icyambe ikindi nk'uko nabibabwiye
Habyarimana ari gusinya iteka rya perezida rishyiraho etat de siège we umugambi we ko ari ukwica abantu vuba vuba kandi koko ibyo bigaragara ko bari banabitangiye igituma mbivuga n'iki nuko habaye ikinamico ivuga yuko ku itariki ikinamico yabereye Rwamagana muri groupement ya Kibungo icyo gihe iyo kinamico ryarurwanjijwe na Ngayinteranya wo muri gendarmerie na Serubuga wo muri Arume na komanda Haguma nyine wayitegekaga bayikora bashakaga kugira ngo batangire ibintu byo kwica abantu bose bashakaga kwikiza bavuga ngo ni ibyitso by'inyenzi aho rero urumva giye kubera ko ntari napfuye Rode Serubuga yambuze yashatse kurecupera Rotrua Serubuga na Ngayinteranya wo muri gendarmerie naneretse bari kumbanye ukomanda kompanyi PM nibo bateguye iryo kinamico yari muri grupo Rwamagana bavuga ko ikigo cyatewe na Major Sabakunzi kandi Sabakunzi ku itariki ya 3 z'ukwa 10 giye nababwiye ko nari nafashwe mu masaha byari hafi mu masaha 6 z'amanywa icyo gihe kinamico ryabaye nijoro ngomba kuba nari nageze no muri prison ya Ruhengeri kuko byabaye butangiye kwira ariho bafasha abasirikare banjye bakahabikira bamwe muri bari aba 15 kapiteni Neretse yari yampaye kugira ngo bagende bakonvoye remission bazasirinda la sécurité ya zone tuzaba turimo abo rero bapfuye nagira ngo mbababwire kuko ndakeka ko ngize imana yo kuba nakwifatanya n'imiryango yabo igomba kuba inyumva ntabwo nagize igihe cyo kuba nabivuga ariko igihe birambabaza iyo ntekereje abo bantu bapfuye bavuga yuko ari igihe turi gutera ikigo cya Rwamagana kandi bazi yuko bari kubeshya bagapfa ngiye nkaba naragize imana nkabaho kandi bakaba baranzize rwose ku bintu by'amaherere abo rero nagira ngo mbabwire ni umukaporari bambe ni umuserija witwa Nyirimbuga Jean Baptiste uvuka muri prefecture ya Ruhengeri muri commune Nkumba uwo niwe baje Neretse yohereje ategeka ba basirikare 15 basanze muri etat major hagenda bamwe mbashyira mu modoka iyingi y'abandi muri iyingi niwe wari ukuriye abo basirikare ba PM undi wa kabiri bishe ni Kaporali Kimonyo François uvuka ikibungo muri komine Mugesera undi wa gatatu bishe ni Mugemanyi Gerard ukomoka igitarama muri komine Nyabikenyi undi wapfuye muri iryo kinamico rya Serubuga na Ngayinteranya na Neretse na Hagumba ni Yamuremye Isidore uvuka muri prefecture Kibuye muri komine Rutsiro aba bantu nagira ngo mbabwire ko bibabaje kubona abantu b'abasirikare bapfa gutyo bari kubicira mu kigo cya groupement ya gendarmerie bavuga ko saba kunzi n'umugore ngo wari utunze Hotel de Leva ariko turi kwataka iyo groupement bazi neza ko icyo gihe nafashwe ibyo rero mumbabariye igituma sinzi igituma mbivuze kandi mwambajije bati bakuregaga iki ariko nagira ngo mbabwire ko ibyo bintu byari bibaje nk'uko mu bantu bose nanone banzizi ntabura kuvuga nanone umuntu w'intwari witwa Bagiraneza Jean Bosco ukomoka ku Gisenyi muri Gaseke yari mibyitso naje gusanga muri gereza muri quartier Texas y'abadanjori muri prison y'i Kigali uwo muntu wo ku Gisenyi baramukubise baramugurira bamubwira ko bazamwubakira inzu ariko agomba gushinja Sabakunzi aravuga ati jyewe ndi umukristu Sabakunzi nta kintu yakoze ahubwo yaritanze kugeza igihe atanariye none mumbwire ngo mushinje aranga
icyo yazize niki nuko ku itariki le 4 décembre ariko ibyo ndabibabwira kuko narimenye marerezo mamaze gupfa ku itariki ya 7 z'ukwa 12 ubwo nari maze iminsi mike mvuye iwacu nkareba nshimira burugumetri munyaneza wemeye kugira ngo noye kugumya gufungirwa kuri komine y'iwacu akanyemerera kuhava kugira ngo nyi Kigali mubwira ko ngiye kwivuza uwo bagira neza kapitene neretse yatumye umusirikare wawo mu Ruhengeri araza bari batuye harya mu Muhima yarafite umugore n'abana uwo musirikare wo mu Promesse rija izina rye sinkiryibuka ariko kera umugore n'abapemu bari baramubwiye ariko sinkiryibuka hari abapemu bari barambwiye izina ryo mu Promesse rija araza aramurasa aramubwira ati wanje gusinza saba kunzi umva fa nawe bamwishe ubwo baramurashe nuko noneho baramurasa asiganye n'ataramuhanya bamujyana harya muri ntuza kumuvuriza muri CHK mu bitaro by'i Kigali noneho muri CHK akababwira ati muri soins intensifs akababwira ati ndashaka major saba kunzi mumubwire rwose aze mubwire nuko aba ba infirmiere nyine n'abaganga bose bagatinya icyo gihe yewe nari ncumbitse inyamirambo niho nari mfite inzu niho nacumbikaga kuko ntazo ya gisirikare nari mfite ubwo rero nza ku itariki ya 7 z'ukwa 12 kumureba hari umuntu umwe infirmiere wemeye kuvuga ati ndabibwira saba kunzi wenda nzapfa turi mu mwaka w'1991 turi mu 1991 yego ye urakoze kuko ni muri 1991 ntabwo ari mu 1990 uwo rero nasanze amaze amasaha birapfuye ntabwo nashoboye kuvugana nawe ariko ibyo binyibutsa nyine ubutwari bw'abasirikare bamwe mubo nabo bari barashyizeho ko mu abantu b'amashumi yanjye recomprise naje gusanga mu kwezi kwa gatatu aho muri Texas n'ahantu hari afungiwe abantu kondane amoro benshi babandi le prisonniers babi nyine bateye ubwo mbasanga yo rero nasanjemo uwari mu operateur wanjye witwa Premier Serge Munyakazi nsangamwo Rukeribuga Jean Chrysostome wari umushoferi wanjye nsangamwo abandi noneho basirikare bagomba kuba ari nk'abatanu bandi bari baravuye muri kompanyi pe mu babandi kumanuza kapiteni Neritse yampaye abo basirikare rero nibo bambwiye ko muri Kigali muri ka Kigali Nsengiyumva na Zonemeye babakubise bakabaturutira bakababwira bati mwambwa mwe mugomba kuvuga ko saba kunzi ari ikitso bagomba kuba ibyo bari barabwiye abajandarume muza irwamagana kugira ngo bayivuge bigomba kuba ari byo bashaka kurepeta aho ngaho muri ka Kigali nuko noneho sinzi ukuntu bagomba kuba baragize Imana ntibabica baprefera kubafunga umuntu wabakoreye dossier ninde n'umwe ofisiye wakoraga muri mu biro bya kabiri witwa Nzoneme François Xavier icyo gihe igipapuro cyo kugira ngo bafunge yagikoze ku itariki ya 17 z'ukwa 1990 aho bahungu rero ni bambwiye bampaye ubuhamya barambwira ati mo major gose twanze kukubeshyira ariko ibyo dusize hari inyuma biteye ubwoba ati kuko abasirikare bose bavaga mu Mutara umuntu uvuye mu Mutara akabavuka muri site ati uwo bamuhaga umukapiteni witwa Munyaneza akajya kumwica akamuhambika nombe ati abantu barashize ati babiretse hari umuoperateri wo muri Norungo wacitse avuye ku rugamba aje noneho ngo nibwo batangiye kurorera kongera kwica abantu ibyo rero mumbarare kuba ngiye mu bintu byo kwicana ariko birababaje nta nubwo nashubije ikibazo cyanjye ariko nagira ngo nkomeze muri iryo kinamico ko mu by'ukuri ibyo Habyarimana na Serubuga n'abandi bari barakoze muri 1993 bica abanyagitarama bari bazi ko bagiye kubitangira kuko nababwiye ibyo bya ku itariki ya 3 n'ukwa 4 yahabereye irwamagana babeshya
Habyarimana yabivugaga no muri discours avuga ko inyenzi zahageze. Ikindi nibagiye kubabwira nuko muri iryo kinamico yo kuwa gatatu rishyira kuwa kane z'ukwa 10 muri 90 bahamagaye mwo komanda Habyarimana w'ibyumba Emmanuel yagezemo umujandarume kazi ni wamubwiye ati bagiye kukurasa ahita yiruka undi muntu bashatse guhamagaramo akanga kuza ni Colonel Gatsinzi wategekaga iso we yanze kuza haguma yaramubeshye ngo naze muri O groupe ngo muri groupement ngo hari intuzi inama bagomba gukora undi aramwangira komanda haguma urumva komanda uhamagara icyo gihe Gatsinzi banze ari Colonel Furu Simbizi sinkibyibuka ariko niyo ataba ari na Colonel Furu urumva ahantu twari tugeze ubwo yuko kuri iryo kinamico rya gatatu ushyira kuwa kane bashakaga kugira ngo babwire abanyarwanda ko saba kunzi yatatse ikigo kandi koko muzareba abafite igitabo cyantuza cyaneretse ufite bariya abasirikare bapfuye abizi abicisha we na Serubuga avuga ko bamfashe naba deserter ngo bamfashe Kigali ngo niho bamfatiye muzarebe ko ntuza kubyanyandikaho icyo ni icyambere iryo kinamico bari bakoze babonye ibyo ngibyo nyine kuko bari biteguye ko etat de siège Habyarimana yaje agasinya ko bazajya babwira abo bantu muri conseil d'ogere bagahita bakora ntuza procès exécution ikaba tout de suite bakinye ikinamico rya kane rishyirwa gatanu iryo ikinamico mwese murabizi ariko aho ni Kigali itariki ya kane ishyiriyeho gatanu z'ukwa 10 1990 Kigali Kigali muri iryo kinamico rero nagira ngo mbabwire ibintu abanyarwanda batari wenda babizi ariko kiriya gihugu giterwa ubanza nari ababwiye ukuntu Serubuga yigiriwe agomba kuba yaragiye akinywera byeri atuko ntabwo yigeze akurikiza amategeko y'abasirikare kugira ngo atubwire uko ibintu bimeze atubwire n'icyo tugomba gukora tubimenye atubwire umwanzu uko ameze n'ibiki byose yabikoraga nawe abivuga mu gitabo cye ko yatangiye kuvugana na Habyarimana saa cyenda z'uwo munsi ku itariki ya mbere urumva igihugu cyatewe umuntu ari kuvuga yuko uwitwa Ajida Gasore w'umututsi yajyanye n'inyenzi bene wabo akageza saa cyenda nta kintu arakora ariko se aho nagira ngo mbaze n'utubazo tubiri tugufi ndi bubaze icya mbere kigaragara nkurikije ubuhamya mwatanze mu gice cya mbere n'icya kabiri nuko mu by'ukuri igisirikare ntabwo cyari gifite gahunda gishobora guhita gikurikiza umwanzi ateye ngo abantu babe biteguye bazi icyo bashobora guhita bakora ako kanya kuko ubundi mu bihugu byinshi cyane igisirikare nicyo usanga cyubatse ku buryo buri kintu cyose haba hari umuntu uzi icyo agomba gukora n'igihe agomba kugikorera nuko agikora nkurikije ubuhamya kimwe n'ibindi twasomye hirya no hino mu by'ukuri abantu bari mu kavuyo ndetse n'uwari ufite ubuyobozi bwa Etat Major yego Habyarimana ntiyarahari kumwungirije nawe nyine ntiyanabonetse nk'uko bisobanuye muri babo hamwe nyine ikibazo cyanjye nawe nk'umusirikare mukuru nyine kiriya gihe wabonye ko kuko nta gahunda yari hari yo kugira ngo igihugu gihite kigira uko cyitwara igihe gihuye n'umwanzi mbese igihe gitewe n'umwanzi ikindi nagira ngo mbaze ni ikijyanye n'uwo Gasore wari ikagitumba Serubuga avuga ati yajyanye n'abatutsi bene wabo yari umututsi koko urakoze nanjye ndagusubiza mu magambo make ariko biratuma nkubwira n'ibindi nibutse kuri icyo kibazo cya mbere ntabwo nanjye aho nari nicaye cyangwa ntekereza n'abaofisiye le premier octobre nigeze kubabwira twari turi kumwe basibariterine bakanyandikwa ba sezikeye n'abandi twarumirwaga gusa igituma tudahamagarwa ntabwo wabonaga effectivement Serubuga wari usigaye hari n'abavugaga ko Serubuga adahari ibyo nabyo narabyumvise kuko ntigeze yaparisa muri Etat Major wabonaga hari ikintu kibuze cyo gushaka kurwana n'umwatsi
igituma baba barabikoze niki nagira ngo mbabwire ko yewe nibyo nkeka ibi ni igitekerezo cyanjye bwite abantu tukiri muri eso muri corps des sous officiers colonel Mbumeruka yigeze kuvuga ati ngiye kureba ukuntu nkora nkete ndebe ukuntu imirwano bavuga y'inyenzi yabaye muri ntuza muri zanshiri n'ibiki n'ibiki nuko noneho atangira rusherishe aza kugwa ku mupromeserija witwa Ngirumatseho mureso wadutekeraga Ngirumatse aramubwira ati icyo giye ni mu colonel Mubiruka wategekaga mureso niracyo yitumye nkunze kuvuga abantu nta mapeti nshyiraho bambabarire abaziyumva ntabwo ari uko mbasuzugura nuko nanga kuvuga amapeti atariyo y'icyo gihe kubera ko nabyibagiwe ubwo noneho Ngirumatse aramubwira ati ye baba we ati nyeze ati burya nta nyeze twarwanaga nazo ati birya twarababeshyaga ariko nagira ngo mbabwire ko ibyo bintu Mubiruka aracyahari ndakeka ko na Colonel Ndege nkabivuga yarahari Ngirumatse amaze kumubwira ko ari ibintu by'ibibeshyo twari utuntu nk'akantu karasaga ahangaha rimwe hakahura ini kompanyi y'abantu nk'ijana cyangwa 90 bakagenda bagasanga uwo muntu yirutse aho bahisemo ubabwiye ko hari umututsi aho ngaho uwo mututsi agapfa atubwira n'iki uko abantu mu by'ukuri inyenzi zarwanywe na ntuza na ruhashya ariwo bavugaga ngo ugende urwane na bene wabo ariko ruhashya nawe ntiyarwanaga kuko inyenzi zari nke icyo ni ikintu ngomba kubabwira ko igituma mbibabwira n'iki nuko nababwira n'ibindi muri ibyo ngibyo ariko igitekerezo cyanjye nuko nkeka ko bari abantu batera bahabyara imana na basere ubwo bari bamaze kuri kiriya myanya yabo kuva ntuzi igihugu zaba bica bakiza bari bazi ko inyenzi barwana nazo wenda ari ebyiri igituma bivuga niki mvuye muri eso nje gukora Kigali kuba umuntu ushinzwe kuyobora personnel muri ministère de la défense nationale sinyibuka igihe twaje gukora hagati ya 88 na 90 hari exercice yigeze kuba cadre tujya muri ntuza kuri terre mu Bugesera Habyarimana azakuza Habyarimana perezida w'igihugu ba ofisiye bari barimo bashobora kubyemeza aratubwira ati mwa basirikare banjye be nkunda ati igihugu cyacu kirarinzwe ati mwifashe neza ati mukomeze ati nta mwanzi uzava muri Tanzania nta mwanzi uzava mu Buganda nta mwanzi uzava muri Zaire ati umwanzi mugomba kureba azava hariya mu Burundi ati mugomba gufeza tansiyo icyo ni cyambe ikindi navuga serugubwe rimwe ndo ofisiye de permanence ofisiye de permanence nagira ngo mbabwire ko ari abantu bakora icyumuntu ni abantu mbese baramplasa umukuru wa eta majoru igihe akazi karangiye akaba ashinzwe kugira ngo akontrole ibyerekeye transmission uko abasirikare n'ibigo bagenda bakorana ikintu kibaye gikomeye akaba ari we wa mbere ubibwirwa n'aba operateri bakora ku maradiyo hanyuma noneho akaba yatanga igisubizo kubwe cyangwa kibwiwe na chef d'état major nagira ngo nkubwire ko mu babwiriza twari dufite ntabwo twayahaga chef d'état major biriya se rubuga yandika mu gitabo cye akibagirwa gushyiramo ku chef d'état major ajuwe nawe yari urwego rwemewe ugasanga igitabo cyaba ari yabintumwe beba mwandikira ibitabo nabo ari nk'abaswa kandi nari nzi yuko ari abagabo ntibibeshyo icyo gihe hari nko mu masaha 10 hari hakiri kare yewe nari ofisiye de permanence urumva yuko twari tukiri no ku kazi nuko noneho yohereje message ndumva yarananterefonye kuri telefone aravuga ati hari indege ya kajugujugu
iguye mu kigo twirase cyangwa tugenze gute nuko Serubuga niwe washubije aravuga ngo no ngumubwire yuko ngo yibeshye ngo muye kigende Serubuga ubu uri hariya muri France azavuga ko ibyo bintu atabivuze ubwo rero nicyo nshaka kwerekana ko uri ya Serubuga yarazi ko inyenzi na Habyarimana we nibo bari babize mwigeze kuvuga mu biganiro byanyu mwagiye muvuga mbere ngo igihugu cyaratunguwe abasirikare baratunguwe ariko bari aba Habyarimana nkuko babukeye bayivuze n'abandi bose nduwayezu wari chef service centrale de renseignement ubanze yarigeze kuba nawe mu ntuza muri ambasade hari mu ntuza mu Uganda uziko biriya bya 90 bikiba we na nzitonda bahise babavanaho nagira nkuganire gatoya muri mu kwezi kwa mbere 1991 igihe inkotanyi zari zimaze gufungura gereza ya Ruhengeri nanditse mu kinyamakuru inyandiko nise Israheli mu Ruhengeri icyo gihe nanjye bantwaye bancuritse banjyana kumfungira muri mu kigo cy'iperereza nyine hariya mu gikari kwa Perezida Habyarimana icyo gihe umuntu wari uhari wayoboraga icyo kigo cya kiperereza ni Donat numva ari we mu bantu bambajije Donat nibyo ariko rero Nduwayezu yari yarafuyemo Nduwayezu yari yavuyemo kuko mu kwa mbere icyo gihe bamfata wayoboraga iperereza hari Donat ubanza ari Hakizimana izina rye Hakizimana mu gikari kwa Habyarimana wari uhayoboye ni Donat ibyo rero urakoze kugira ngo bimbwire gutyo kuko urabona Serubuga abura ku itariki ya mbere yari mu gucura ukuntu bagomba kwica abantu nkuko babikoze muri 73 navuze iyo kinabico yo kuwa gatatu byo kuwa kane bongeye kubikora kuwa kane ushyira kuwa gatanu Serubuga abwira abasirikare bose ko bagomba kuva ku rugamba bakaza kudefanda umugi muri ibyo bintu uwitwa Munyagatanga Serubuga yangaga avuga yuko ari mwene wabo wa Kanyarengwe no muri dosiye baremuregaga bavuga ko yakoranaga nawe bariganya yee uwo Munyagatanga yambwiye turi muri prison kandi no muri procès mubye yateguraga kugira ngo yiregure bamuregamo ntuza Kanyarengwe sinzi amasano bafite cyo kora yari umunyaruhengeri kimwe nawe bamubwiye ngo ave kuri tere yatangiye kwanga ahabwira ati se umwanzi ari imbere yacu turava hariya umutara turawusigirane ahabwira ngo icyo kibazo ntabwo ari icyawe ikintu rero nshaka kubabwira ni ubuhamya bukurikira ubwo babwiye Munyagatanga bati wowe nite yawe ati ujye ikame ati niho tuzaguha amategeko uwo Munyagatanga akaba yariganye neretse icyo gihe neretse yari komanda di kankami nibyo koko bariganye ni promotion ya 16 bombi yee ubwo nibwo neretse yaje kumuhamagara aramubwira ati muvandimwe ubwo yashaka kuvuga umuntu biganye ati nagira ngo nkubwire yuko ubu tugiye kureba ukuntu turinda iki kigo cya kami none wowe turagira ngo tugushyize ahangaha amwereka ahantu ku gasozi agomba kurinda ati natwe ati turaba turuhereya mu kigo hejuru ati ese ndakora iki hariya ati umwanzi atuza gutira wese ati kuko inyenzi ziraza kwataka nijoro ati uze kumurasaho ati ese uzi igihe umwanzi araza guterera ubu noneho nibwo ikinamico rero ritangiye nibyo nagira ngo mbabwire aho ngaho urumva we yari inyuma y'imirongo y'abasirikare baneretse agiye kumva arumva amasasu ari hejuru ari kuva kwa baneretse noneho abwira abasirikare bati muri poste batangira kurasa bareba mu kigo hejuru nuko bakina ikinamico barangije
Nyagatanga nibwo yabwiraga neretse tese neretse ati kwa runda sheho byagenze bite ati no ati nabasirikare bibeshye atumba bari ibyo rero urumva kugira ngo ufate abasirikare bose bari ku rugamba ubazana i Kigali ndavuga kompanyi ya ntuza mu Nyagatanga icyo gihubanza yarategekaga abakomando birababaje birababaje Inyenzi nasanze zifungiye muri ntuza muri prison centrale twaje guhura bafunguye ntuza ahantu twari dufungiye abadanjure hitwaga muri Texas twaje kuhava abadanjure bahinze urukuta rwaduseparaga na kome ubwo naje gusanga inkotanyi abitwaga abanyirigira Bosco abitwa Bangurumbe batubwiye amateka ya 1963 nawe y'ikinamico bavuga ngo inyenzi ngo zayogoje Bugesera ariko aba basirikare b'abantuza b'inkotanyi baratubwiye bati twageze muri Gabiro tubura abasirikare ati turumirwa ati turavuga duti abasirikare ba Habyarimana tuzi ko arindwanyi bagomba kuba batwubikiye batwije niyo bi inkotanyi zashobora kuva ku Mutara zikaza kwataka ko ku Kigali dara ni wiki 4 5 ariko zarahageze rutrua zigeze mu kigo vide ziravuga ziti ah birakomeye ubwo rero n'ukugira ngo mbereke ukuntu abantu basera ubuga nyine bo ibi inkotanyi yewe ni nabukubwiye uko ariko mbitekereza arazi ku inkotanyi ari nk'abandi 10 barwanaga nabo mu Bugesera bakajya babeshya igihugu yuko barwanaga n'abantu benshi ahubwo bakica abatutsi bose bari hariya muri zira zazira kuva zaga zagahanga kugeza ntuza za Bugesera iza Kirundo nguko uko mbibona ariko muzi neza ko hagati aho igituma uko ari n'ikinamico muzi yuko nta muntu wapfuye umuntu witwa Karangwa Pierre Claveri wategekaga service de renseignement general muri ministere de la defense niwe wabwiye bati genda ufata imbunda za kera twajyaga dukoresha hanyuma uvuga yuko arizo mwambu y'abanzi ikindi cyakabiri umuntu berekanye wapfuye n'umuntu wari umusazi wabaga hari iruhande rwa ministere de finance bambitse toni militaire hari undi muntu se wigeze ubona umusirikare wapfuye bigeze berekana ibyo ibyo ni ikinamico mumbare kuba ngomba kuba nabajyanye no mu bintu bitari ibyo twagomba kuvuga ariko byari bitewe n'abasirikare najyanye nabo ku rugamba bakabica akageni bari gutegura ama ubugome bwabo batangiye kuva kera mu ntuza mu gisirikare cyabo bashaka kuvugira ngo kubwo nijye yituma bahize bafata barya abantu b'abaturage ibihumbi icumi bavuga ngo ni inyenzi umuntu w'umututsi wese twari turi muri prison yarya muri ntuza mu Ruhengeri ni Kigali naje kuhasangamo abantu mu bantu twari dufunga ngo 70% bari abahutu bazi ubwenge bo muri sidi baba basirikare cyangwa baba bakozi bakomeye abatutsi bari n'abake ariko abacuruzi cyane cyane abanyagitarama bagiye bahu bagenda babara amasaba baramusaba ngo ni abatutsi usubize ikibazo cyawe cya kabiri serubuga ikintu cyo kuba umututsi yari yarakigize inyuro cyangwa imbunde yo kugira ngo yumvishe umuntu wese yanga uwo muntu gasore nawe yabaye chef de personnel nta hantu yashobora kwerekana ko uwo gasore yari umututsi kandi we yari umuntu aribyo byanditse mu mafishi ubwo se yarayibonye gute ku itariki ya mbere z'ukwa cumi kugira ngo avuge yuko gasore yagiye mu ntuze mu batutsi bene ibyo bishaka kuvuga yuko binyibukije rimwe twari turi kuri mese sinkibuka ariko ni imbere ya 90 gato yaje kuri mese asanga ba ofisiye uwo nkibuka ni ntuza ni koloneli Gatsinzi w'umugabo banyenduka navuga nta nubwo bitangaje kuba kiri muri kiriya gihugu icyo gihe yaraje kuri mesa aravuga ngo inyenzi ngo nizitera igihugu ngo tuzayihitisha mu Bugesera ngo zigitarama ngo hanyuma ngo zizabatsembatsembe ngo bene wabo ngo hanyuma tuzatera itabi Gatsinzi aramubwira ati ubuze gukimo koloneli mvuze ko abatutsi b'inyenzi tuzabohereza mu batutsi babo b'igitarama hanyuma tukazatera itabi ndamubwira ati se urashaka kuvuga ko abanyagitaramo bose ari abatutsi
ati nibwo koloneli Gatsinzi utara ryanduraga amagambo yamubwiye atari kumukorera ati urumva ibintu maze kuvuga ubwo se urumva ni mutangira kwica abatutsi mukwica abaturage batari n'abatutsi murekeka ko intambara muzayitsinda none se sibyo byabaye muri 1994 ibyo ntibyabaye generali Habyarimana ingabo zawe turagushyigikiye generali Habyarimana ingabo zawe turagushyigikiye mukomere turi kumwe mukomere turi kumwe banyarwanda banyarwanda kazi nimugire ubwoba nawo turahari banyarwanda banyarwanda kazi nimugire ubwoba nawo turahari ntiduteze mwese abari bakurikiye iki kiganiro gifite inyito cindwa kw'inzirabwoba XFAR gukomeje kutavugwaho rumwe igice cya munani nagira ngo mbashimire nyine ko mwakurikiye kino kiganiro turakomeza igice cya cyenda mu kiganiro gikurikiraho muri iki kiganiro twaganiraga na Major Bam François Sabakunzi kuri mikro ya Joseph Ngarambe na Sixbert Musangamfura bo kuri radio Ishakwe ijwi ry'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement ubwo turakomereza mu gice cya cyenda murakoze